reka mbacire umugani mbambuza umugabo nawe uzava imahanga bazasanga Sakinda ari ubukombe. Ntacu zajana ajana imbwa mw'isoko n'umukobwa witwa Dunduri nakunze. Iyo akabizu Ibari byawe rero cyamba Saki Unesuru kujya muri zindi ko ndi kubona werekeye no hiryo ugiye. Reba. Nari ngiye kureba nyine muri reba cya kibanza nyine cyo mwampaye. Nyine hari umuntu nahaye ikiraka ngakorera amabuye nyine arimo kugira ngo mbone. Numukozi wari ugiye kureba? Ngiye kureba umukozi nyine namaye ikiraka ngo ndebe niba yenda amabuye yarayashoje. Nibyo byarebye. Ibyari byo kugira ngo uje kureba aho umukozi agejeje. None se amakuru ya Sebigori bite? Sebigori? Nkaho utuye no hirya mu ntago muheruka tu Sebigori. Wabifatiye umwanzuro ukaza tukazamufata koko. Nese bazagarukira? Nje natekaga yuko mwarabonanye buriye. Wapi ntago twe twamubona yarancitse byararangiye. Ntago miruka kubonana nawe. Abe nagakuru ka Sebikenyeri. Kase bikenyeri ko kararangiye kuko yaranani agiye kuzamera nka bikenyeri. None se nkaho utuye mu mujyi wakoresheje uko bishoboka byose ukagira nyine ukora ukuntu mushaka. Inde Sebigori. Sebigori ko kumuwashakira nibyo. Kumushaka nibyo. Nkaho utuye mu mujyi si byoroshe. Biroroshe ariko nyine nanone biba bigoye nanone kururi ruhande rumwe. Biba bigoye se gute kandi utuye. Ukuntu biba bigoye. Ntabwo ibintu byo mu mujyi byose ari by'ubusa. Bijyanye nese nk'umuntu nka murumuna wawe. Mva nyine nanjye ntabwo ari njye bamushaka. Natereza abandi bantu bakagira ute akabari bamushaka. Nari binyine uzabatereze dupfa kubona Sebigori. Nimba ari n'amafaranga bashaka nyine tuzayaba. None se vajya aragwaye hasize igihe kinini kuko nagaruka kuza mu ituze office. Ubwo burasi tugomba kuja kureba uko ameze. Ahubwo twihuta nyine tugereyo tubanguke dushake n'ibyo guteka. Twihute pe tugende tuhagere tureba uko ameze mwana wa. Bite? Ni fresh. Ariko turi buhure. Yene y'imvura. Ngiye gutembera njyanye na mama wanjye gusura umurwayi yararuguru. Mama kuko ndasuje uyu muntu. Ngo ni mama wawe. Ntabwo namenye. Mubyeyi muri aho. Meze neza. Okay. Niwe mama wari ine. Nge mama wari. Nanjye nitwa Elvis. Aharazawe kubwira. Ubwo nta kibazo brazamba. Sawa. Meze neza. Hano ujyanye na mama wawe. Tugiye gusura umurwayi yararuguru. Nzabikubwira ryari. Ese na nimero yawe n'igicamo ariko si uko byibuze. Hano kugira gutya ngo njye big. Kihari ubwo na network nyine. Network si ujye ukoresha MTN cyangwa. Naguzwa BP yabaye danje. Gute se ujye nambwira ngo kuri television ntabwo nari. Urashira nyine nje ndakubipa. Oya byibuze nawe byibuze ko ushobora no kuguza ariko. Deka. Ujye naguza unampamagare hanyuma numara kumpamagara ugire icyo wumva kiri ku mutima wawe. Ndi mideni. Mideni cyangwa bango. Okay. None se uretse ko turi buhure. Nabyo nakunze. None ngira mu byiza bagiye Nari kumamagara ubwo nyine tuzongera tugahuze nyine kangenda. Bo nanjye ndi kumanuka pfiye mu mujyi. Hano kumbaza ngo ngiye gukora iki kandi ubonye mfite. Hari nanjye kubaza akaruka mamagaye nyine ugiye kugira uti. Sha nyine urumva hari utuntu ngiye gukoresha ku irembo hari utuntu twirukankamo ariko bijyanye n'urukundo rwacu. Ariko gira uza kumpamagara.
Yego ndakutera bipe nyine. Uheruka kumpamagara cyane nta nubwo wabyibuka Simvuye ko nabuze bipe. mwese mu mitungo ya papa wawe wabuzemo n'ijana byibuze ngo mani Zana sikuru bana bizaga byoroshye. ute se bitoro Nari nyine turagahuza uko kambe ngiye. ariko se uracyankunda Cyane ubaga ku mutima she. sawa nyine ndabibona ntari bigenda mujye kureba umurwayi nanjye ndakubwira ko navuye mu mujyi Itangazo ryavuzwe mu gitondo waryumvise? Itangazo ry'ibijya amatangazo cyo mu gitondo kari menshi. Murumuna wawe ngo yaguye ku bitaro byo mu Ruhengeri yapfuye. Wabimenye? Murumuna wanje uwuhe? Murumuna wawe se none uramuyobe? Murumuna wawe yapfuye yaguye ku bitaro byo mu Ruhengeri. Sebigori. Ntago wabimenye? Cyangwa urukunyinisha. Nese ubu uri kubona ngana nawe ku buryo nagukinisha. Murumuna wawe yapfuye yaguye ku bitaro byo mu Ruhengeri. Indesi nyine kari byo ndi kukubaza. Ntago uzi murumuna wawe? Murumuna wanje nde barumuna banje mfite ni benshi nabo tubana mu mundu mbabambita barumuna banje. Bikenyeri? Kinyeri yapfuye. Biba hose. Yapfuye pe. Ntago bizi? Ni ubwo bwa mbere uzimenye izi nkuru? Nigiye byavugiwe? Kinyeri ngo yagitute. Yapfuye byarangiye. Kinyeri. Byarangiye? Byarangiye pe. None se ahubwo wahaguruka ukaja kureba uwo mukozi ukamuhemba amafaranga. Sinshike nege sinzi niba ndanagira yo. Oya ihangane ugende nyine. Mbese mwebwe muri kubona biragenda bite? Byagenda gute none ko yavuye mu mwuka ko byarangiye uri kubona byagenda ute? Ego mama ndende ndayikubwira tugeze mu go twicaye ndazikubarira sauce umurongo nta kibazo ubwo tugendera bimbwira mfana inkuru ndende cyane nta kibazo murebe uko byifashe ndi mama ko mbona twatinze kugera wenda ko hagiye kutana Ahubwo urabizi papa wawe umva yenda kwishira mu kagozi. Ahubwo nyine haguruka tugende haguruka tugende isoho no kumutabara nabwo nawe bitari byarangira nawe byuramwa natubyirengagira. Shawi tucike intege pe. Ese ubundi waje tukibanira mu rugo n'ubundi kari ku nta kibazo nge nawe. Ukaza tukibanira mu rugo nimba ari n'ikibanzo ushaka nimba ari n'uwo mugeni tukamubona ukiyubakira mu rugo. Nese hari icyo bitwaye ubona hari icyo dutwaye? Ntabwo nabyemera ubwo mushaka kugira ngo mubone uko murya imitungo yanjye uyu nta kibazo pe. Mwana wacu turagukunda rega ni wowe mukuru. Ntabwo nabyashoboka. None se Cyo wakira ubunyimeri. de ingura kira cyana cyaranani singuriya sebigori umva rero nkubwira akokoresha imbaraga umva ukuntu bimeze uziranye n'abagenzi benshi kandi birara byadanje bizi gutera ibintu by'inure nyine nje nzaba gushakira tu urabyemeye gushakira cyambere n'amafaranga cyaka sebigori nkamubona umukeneye uri akasabonye inzira zarimo irabana urazi bari kubona ubwo nini ntago nkizi kirabwo ni kirara babonanye mu muhanda nyine cyo mu biraro ntago nkizi ubwiki tumubonye nawe sikuna riba ubura wamuja muri ubu yambaye siyo mawe ako ni mwe mu batera oya ntago ari twa tubateraga rega tugende ahubwo Unje no kuzasana umuntu arashakisha umuntu bosha aga nzazane n'ubundi ubu si aho nashakiye ibyumweru bingahe birashize ndi gushakisha ubu sinzashaka je kuzashaka byange
muraba ko Yego. ko muri kunca mu menyo nako mu maso. Kuvugisha ibibazo byakurenze. Ese ko turi kubona sinzi. Bimeze biti. Turi kubona sinzi ibyo urimo. Umva. Ibyanje nta nubwo mwana bimenya mwebwe. None se kuri kugenda kandi twara tuje iwanyu tuje kureba madamu wawe. Muje mu rugo? Kureba? Madamu wawe. Muziranye muteye. Yego turaziranye. Ambushe ngo yaragwaye twari tuje kumusuhuza ngo turebe. Yaragwaye se ahubwo ko nashatse idore ibyumweru bibaye ibi. Nirukanka ni nabyo musanze ndi kwirukankamo ndi kwivugisha burundu. Byumweru bibiri ndi kurara njenyine wareba. None se ubwo turamenya agwaye boye bugwayi niba ibyo namenya arwaye iki ko namushatse nkamubura. Yamaje ari gutaka mu mutwe amanza ari gutaka ngo nimba ari nyoberwa ibyari byo. Upo ngwiki undi guhiga mwana watubigenze natanze n'amatangazo no kuri radio runwa narahebye habwo nje nari ngiye kumushakira kwa Sakindi. Ubwo reka twisubirireyo twigende. Nyine mwamfasha mukazampuriririza namwe mukareba nimba mwenda muzamubona kuko oya nta kundi urugarega rutarimo umugore nta rubaga ari n'urugo. Kumva bitanu kubanza kurangisha no ku maradiyo. Nyine dore uko ibintu bimeze. Ashobora ariko ari kuba Veronica. Ashobora kuba ari kuba Veronica. Umugore se abonaga n'undi mu nzu. Mwese ubu yagiye reka nje muraye. Nta kibwo tuzagerayo turebe kariyari. Ntabwo ari yari yabareyo mahirwe. Twamubaza impamvu yahageze. Natanze amatangazo kuri radio runwa kuri FM narashatse reka da. Narahebye. Ubu n'ubu dore urugendo nubaho ngo dore inkweto ukuntu zahengamye do. Zarahengamye ntiwareba. Ndi gushaka ibyumweru bingaye byose nkirya dore ukuntu nabaye dore ntiwareba inzara igiye kuzantura. Ariko rero ngiye kuzabivamo n'ishakire n'ibindi. Ese nahora nkuru. Ntabwo wavuga ngo ugiye gushaka undi tugomba kumanza gushakisha uwo mugore tukamenya n'ikintu cyabimuteye n'undi nawe akabaraye. Tukamenya ikintu cyabimuteye kugira ngo agende. Tuzamukura. Niba ari n'ubugwayi tumuvuze. Ariko icyambere kuko tugomba yari kuguma mu rugo nkamurwaza nkanaga nkamuvuza. Ko mwese suku murwaza naje ndanamuraro nkanamwirirwa. gusa ko kavumo baca ariko hari igihe baba bakirira hano hafi buriya ukababona si abakira wamukura hese ntago wababona wamukura ariko ngewe gatamenya kavumo batahagamo ubwo ngewe ndakora iki ndakoresha iyo bwakabaga ngewe mani mukoreho ushaka n'abagenzi bawe mumushaka nyine ngewe ndi kubikubwira icya mbere nakubwiye ko ari pesa nyine ubwo uvuga ngo usezereho noneho nshobora kugira ute no guhura nacyo ukabona ndakikuzaniye inari ibintu ubu ngubu uhita umuzana n'umubona ngaho yego ariya mabuye gari kuvunagura buriya kweri ndirimo rani buriya gariya mabuye buriya shayirawe ntabwo ndayishobora wanatama amafaranga si buriya nzariranyishe icyakani cyose gari amafaranga agombye kuyamagwa gari amabuye cyangwa natayamana nayo ndamena buriya birananiye ibintu byazambye reka ngende nje kumureba na bosi wanjye ibintu ntabyashoboka Komera boss, wana. Kajembe bite? Sawa man, Biraca boss. Star boss. Umurimo wanje sugeze he? Umurimo wa? Kakazi nyene. Buriya hariya haribuye wagira abantu bakera bagira bakubitagamo biriya bimodoka birabyi ajasinze ko babyitaga bibaga bifite ibyinyo binini cyane. Ntiwagira nibyo bagenaga bagashinga mu mabuye ndafataga rero ibisongo nkaza ndakubita bikanga. Haroroshe sha. Haramubuye nabonye yoroshe ntabwo akomeye cyane ahubwo sugejeje mwana mbwira.
oya ubwo nataye umutwe uri kubara naziritsemo igitambaro nshobora kuba nawe usize no mu rugo buriya rero hasigaye yabuye noya mbese yabuye bagiteretse wajya n'isi bisa nk'iri rugo buriya yabuye ngendera yashiye biranga ndayasa biranga none ubwo bizarangira gute bizarangira rero boss nje kangubye ikigaje cyabaga gikenewe sibyo ngombye gushaka umuntu uzamfasha wenda irawe mukomere abayobozi b'umurenge twagira ngo tubagezeho ikibazo ubujura burimo hano muri mudugudu wacu wa Nyagasozi bose bumaze kuturenga twe nk'ubuyobozi bw'umudugudu twagira ngo mudufashe mube mwatwoherereza izindi mbaraga zirenze izacu kuko kabisa abaturage turahangayitse urashira inkoko iratamba bagatwara ikintu kinambabaje ni umuturage wanjye wohereje umukozi kuja kumushakira ingano ngo bakora ibintu by'imikati baramwambuye ari inkweto ari telefone ari amafaranga nta n'akantu na kamwe bamusigiye rwose bayobozi murebe ukuntu mwadutiza imbaraga turebe ko umutekano w'aha hantu wagaruka sawa murakoze rwose kumva mwana kumva mbwira vuba ndi kumva umutwe gwatakaye nyine ugombye gushaka umuntu uzamfasha iriya buye irakomeye cyane nyine ibuye ryoweho inkawe kiba warashatse umuntu wari gufasha siga yuko hari abantu n'ubundi nabonye hadakomeye ubwo kiba waransabye ibigusongo bikomeye mbwira vuba ndi kumva umutwe watakaye isongo bikomeye wagira mu nda sinzi ibintu bibaga biri kunyara bikikaraga indi gukubitira iriya buye wagira sinzi bose ngira ubu bibazo mfite ni byinshi cyane yuko bari ubu ngubu ndi ku rugendo nyine kankubye rero sibyo nyine ufite ibiceri nyine ubo bimaye si byose tuzabiheraho ubundi nta kibazo ushaka avance avance hari ikibazo se manzi urangize usoze gukora biriya byo urakora nzayaguhera kimwe yuko wayonona wewe ndabizi mubizi ariko irabugira irakomeye bose irakomeye buryo ndi kumva mbese nakubwiye ko umutwe byanga byakuna nshobora kubana nawe usize mu rugo nitwaje kino gitambaro kugira ngo kimfashe kinkorere mu mutwe none wahabwira ukumbwira bwira mwana ba boss rero icambere na amafaranga ariko nje unzanye ibyo byo kuvuga ngo na amafaranga ufite nyine wapawe nyine bikagira inzira nyine ngamenya ko na boss wawe apfe none nyine hari uko uvuga ngo uranyishe bye nyine hari ukuntu umuntu bagafite umujinya uri kumva neza ufite umujinya none ho ngaho ibaze jewe urumuna wanje yapfuye yakoze impanuka arangije ashobora kuba yapfuye mbese baranyakuye bari kunyihutisha niyo mpamvu uri kubwanatawe umutwe w'umukugu none wewe uri kunzabona amafaranga ihangane nyine nta kibazo nyine nta kibazo bagombye kuyashaka ariko amafaranga yakeneye nawumvisha umwana witwa Bikenye se bari kumuvuga Bikenye nagacenye kamaguru nta kibazo boss reka ngende tori kamana jana ukora karakoze vuba vuba nta kibazo boss amatsiko yanjye azashira